Ubabare bw'Umwami wacu Yesu Kristu, uko bwanditswe na Yohani muri icyo gihe Yesu aragenda maze yambuka umugezi wa Sedroni ari kumwe n'abigishwa be bagera mu murima wari hafi aho aho hantu Yuda wajyaga kumugambanira yarahazi kuko yakundaga kuhaza aherekejwe n'abigishwa be nuko Yuda amaze kubona abasirikare n'abandi bantu yari yatse abatware b'abasaserdoti n'abafarizayi abarangaza imbere abageza aho hantu bari bitwaje amatara n'imuri n'intwaro Yesu na none yarazi ibyo agiye kugirirwa byose nuko azabagana arababaza ati murashaka nde baramusubiza bati Yesu w'i Nazareti Yesu arababwira ati wamugambaniye akabahagararanye nabo ngo amare kubabwira ati nijye basubira inyuma bagwa hasi yongera kubabwira ati murashaka nde barongera bati Yesu w'i Nazareti Yesu arabasubiza ati nababwiye ko ari jye niba rero ari jye mushaka ntimwakuraba mubareke bagende bityo harangira ijambo yari yaravuze ati abo wampaye nta n'umwe najimije muri bo nuko Simoni Petero akagira inkota arayikura ayikubita umugaragu w'umusaserdoti mukuru amuca ugutwi kw'iburyo uwo mugaragu yitwaga Marikusi Yesu abwira Petero ati subiza inkota yawe mu rwubati nakwanga nte inkongoro Data ampaye abasirikare n'umutware wabo n'abarinzi b'abayahudi bafata Yesu baramuboha nuko bamujyana kwa Ana wari sebukwe wa Kayifa
umusaserdoti mukuru w'uwo mwaka Kayifa uwo niwe wari wahimbiye abayahudi inama ati birakwiye kumwe yapfa agacungura basigaye Simoni Petero yari yakurikiye Yesu hamwe n'undi mwigishwa uwo mwigishwa wundi yarazwi n'umusaserdoti mukuru niko kwinjirana na Yesu mu rugo rw'umusaserdoti mukuru araza abwira umujukumira ngo yinjize Petero nuko uwo muja w'umukumirizi abwira Petero ati aho none ntiwaba uri uwo mubigishwa buriya muntu arasubiza ati sinduwaho abagaragu n'abarinzi bari bicaye bota kuko hari imbeho Petero abajya hagati n'abarota umusaserdoti mukuru abaza Yesu ibyo abigishwa be n'inyigisho ze aramusubiza ati navugiye ahagaragara mbwira bose nigishirije mu isengero no mu hekaru aho abayahudi bose bateranira ntacyo navugiye mu rwihishwa urambazaza iki kindi baza banyumvise niyigisha bazi icyo navuze amaze kuvuga atyo umwe mu barinzi wari uhagaze aho akubita Yesu urushyi ati uko nikusubiza umusaserdoti mukuru Yesu aramusubiza ati niba mvuze nabi garagaza ikibi mvuze niba kandi mvuze uko biri unkubiti iki nuko Ana amwohereza aboshye kwa Kayifa umusaserdoti mukuru Simoni Petero yarahagaze aho yota nuko baramubaza bati aho nk'uwo mubigishwa be arahakana ati simbarimo umwe mu bagaragu b'umusaserdoti mukuru mwene wabo w'uwo Petero yari yaciye ugutwi ati sinakubonye mu murima muri kumwe Petero yongera guhakana nuko ako kanyisa kirabika maze bajyana Yesu kwa Kayifa mu rukiko
bwari umaze gucya ariko bo ntibinjira mu rukiko ngo batandura batarakora pasika. Pilato arasohoka arabasanga ati, uyu muntu muramure giki? Baramusubiza bati, iyo ataba umugiranabi ntituba tumukuzaniye. Pilato arababwira ati, nimumujyane mumucire urubanza mukurikije amategeko yanyu. Bati, nta bubasha dufite bwo kugira uwo ducira urubanza rwo gupfa. Bityo ijambo Yesu yari yaravuze ryerekeye ku rupfu yari agiye gupfa rirarangira. Nuko Pilato asubira mu rukiko ahamagara Yesu aramubwira ati, uri umwami w'Abayahudi? Yesu aramusubiza ati, ibyo bivuze ku bwawe cyangwa se n'abandi wumvise babimvugaho? Pilato aramusubiza ati, abo ntugira ngo nanjye ndi Umuyahudi? Bene wanyu n'abatware b'abasaseridoti nibo bakunzaniye, wakoze iki? Yesu arasubiza ati, ingoma yanjye si iyi si. Iyo ibiyi si, abagaragu banjye baba bandwanyeho, banga kw'Abayahudi banyigabiza. Azari ku ingoma yanjye si iyangaha. Nuko Pilato aramubaza ati, koko uri umwami? Yesu aramusubiza ati, urabyivugiye, ndumwami, kandi nicyo navukiye, ni nacyo cyanzanye mu isi kugira ngo nemeze ukuri. Unyurwa n'ukuri wese ajye yumva ijwi ryanjye. Pilato aramubaza ati, ukuri ni iki? Amaze kuvuga atyo yongera gusohoka asanga Abayahudi arababwira ati, nta mpamvu na nto mbonye yo kumucira iteka.
birasanzwe yuko babare kuririmbo himwe mwishakiye ku munsi wa Pasika. None nimwaba mushaka ko mbaha umwami w'Abayahudi. Bose batera hejuru bati, wedu uwo ahubwo duhe Barabasi. Barabasi uwo yari umugome uzwi na bose. Nuko Pilato ategeka gufata Yesu no kumukubita. Abasirikare bamushyira mu mutwe ikizingo babohesheje amahwa, bamwambika n'igishura gitukura. Nuko bamujyaho bavuga bati, turakuramutsa. Bakamukubita n'inshyi. Pilato yongera gusohoka arababwira ati, dore mubazaniye ahagaragara kugira ngo mumenye ko nta cyaha na kimwe musanganye. Nuko Yesu asohoka yambaye ikizingo cy'amahwa n'igishura gitukura. Pilato arababwira ati, nimurebe wa muntu. Bamukubise amaso. Abatware b'abasaserdoti n'abagaragu babo batera hejuru bati, nabambwe, nabambwe. Pilato arababwira ati, ngaho nimumujyane mumwibambire, jye nta cyaha na kimwe musanganye. Abayahudi baramusubiza bati, dufite itegeko, maze iryo tegeko riri mu cyuru, uwo yiriza umwana w'Imana. Pilato abyumvise arushaho kugira ubwoba, asubira mu rukiko maze abaza Yesu ati, ukomoka he? Yesu ariko ntiyagira icyo amusubiza. Pilato niko kumubwira ati, ntacyo nshubije. Ntuzi ko mfite ububasha bwo kukurekura ukagenda, nkagira n'ubwo kukubambisha. Yesu arasubiza ati, ububasha na buke wajyaga kugira kuri jye, iyo utabuhabwa n'uwo mu ijuru. Nicyo gituma wakungabije, ari ufite icyaha kiruta icyawe. Pilato atangira gushaka uko yamurekura, ariko Abayahudi batera hejuru bati, niba umureguye uratakira umuntu.
Pilato amaze kumva ayo magambo ajyana Yesu hanze yicara ku ntebe aciraho imanza ikitwa Ritostrotos mu Giheburayi Gabata wari umunsi w'umwiteguro wa Pasika Igeze ku isaha ya gatandatu Pilato abwira Abayahudi ati Umwami wanyu batera hejuru bati Pilato arabasubiza ati Mbambu mwami wanyu Abatware b'abasaserdoti barasubiza bati Nta mwami wundi utarikariza Karamutanga bajya kumubamba bajyana Yesu agenda yikoreye umusaraba ajya ahantu hitwa Golgota baramubamba yari kumwe n'abandi babiri umwe hino undi hirya Yeza bari ubajya hagati Nuko Pilato yandikisha itangazo arimanikisha hejuru y'umusaraba Hari handitse ngo Yesu w'i Nazareti umwami w'Abayahudi Abayahudi benshi basoma iryo tangazo ryari ryanditse mu Giheburayi mu Kilatini no mu Kigereki abatware b'abasaserdoti b'Abayahudi babwira Pilato bati Pilato arabasubiza ati Icyo nandikishije cyanditswe nta kundi Abasirikare bamaze kubamba Yesu Imyenda ye bayicamo imigabane ine Umusirikare wese yenda umugabane we ndetse na kanzu Ikanzu ye ntiyagiraga iteranyirizo Yari iboshye hose kuva hasi kugera hejuru Baravugana bati Nituyitanure Ahubwo tuyibindireho tumenye nyirayo Nuko harangira ibyanditswe Ngo bigabanyije imyenda yanjye Maze umwambaro wanjye bawufindiraho Ni kw'abasirikare babigenjeje Iruhande rw'umusaraba hari hahagaze umubyeyi we na nyina wabo Maria muka Kleofasi na Maria w'i Magdala Yesu abonye umubyeyi we ahagararanye na wa mwigishwa yakundaga
aramubwira ati mubyeyi dore umwana wawe abwira na wa mwigishwa ati nguwo nyoko guhera icyo gihe umwigishwa mubera umwana nuko Yesu wari uzi ko byose birangiye aravuga ati mfite inyota hari hateretse urweso rwuzuye siki bahambira ku ishami ry'igiti igikatsi cyuzuye siki bakegereza umunwa we Yesu amaze gusogongera kuri iyo siki aravuga ati birarangiye hari ku munsi w'umwiteguro wa Pasika maze kugira ngo imirambo itaguma ku musaraba kuri sabato kandi iyo sabato ari umunsi mukuru cyane abayahudi binginga Pilato ngo bavune amaguru yabo maze imirambo bayikure ku misaraba maze abasirikare baraza bavuna amaguru y'uwa mbere nayo wari ubambwe iruhande rwe ariko bageze kuri Yesu basanga yapfuye maze ntibamuvuna amaguru ahubwo umwe mu basirikare amutera icumu mu rubavu maze ako kanya havamo amaraso n'amazi uwabibonye ni ubyemeza kandi abivuga uko biri mu kuri kugira ngo mwemere ibyo byabaye ari ukugira ngo harangire ibyanditswe ngo nta gufwa rye rizavunika n'ahandi igitabo gitagatifu havuga ngo bazarora uwo bacishije mu icumu ibyo birangiye Yosefu wa Arimatiya wari umwigishwa wa Yesu rwihishwa uko yatinyaga abayahudi asaba Pilato kujya gukura umurambo wa Yesu ku musaraba Pilato arawumuha araza kura umurambo wa Yesu ku musaraba haza Nikodemu wa wundi wasangaga Yesu nijoro azanye ikivange cy'ishangi n'amarira y'igikakarubamba kikagera nko kuri kirojana nuko benda umurambo wa Yesu bawushyira mu myenda hamwe n'imibavu mbese uko abayahudi babigenzaga bajya guhamba
ahantu bari bagiye kumuhamba hari ubusitani. Muri ubwo busitani hari imva itigeze undi wayihambwemo. Kubera umwiteguro w'Abayahudi, abariho bahambaye Yesu, kuko ariho hari hahambwe.